Ejo bundi mushiki wa Azaria yaramamagaye ambwira ko Ribu yafunze Azaria yamukuye mu rugongo mu masaha 10 gutyo ngira ngo nabonye nitangaza mu kandi kanya byasohotse rya Ribu bisohotse nyine birivuga amasaha bamufatiye n'ibyaregwa ibintu nk'ibyo ariko nyine Azaria magenga yangari mu maboko atabaye bera nyine ibyo bamushinja cyangwa se ibyo yaba yarakoze akurikiranyweho ntabwo turamenya nimba ibyo cyangwa atari byo yego njyewe ku cyanjye giti hari umuntu wakibaza nkuri njye nishimiye ko afatwa ntago nabyishimiye mu rwego rw'uko wenda aragumamo ariko ibintu byaba wumvaga harimo amacenga yaba umugabo afite amacenga yaba umugore afite amacenga ibintu nk'ibyo njye nishimiye ko bamujyana kugira ngo bakurikirane biriya bintu uko bimeze bamenye gahunda ya biriya bintu uko imeze kugira ngo babimenye kuko nimba Zari yavuga ngo yarafunzwe umugore wa Zari yavuga ngo umugabo yarafunzwe umugabo akavuga ngo sinafunzwe ibyo ubwabyo ni ikibazo kuko uribuka mu kiganiro nakoze nahamagaye umugore ambwira ati se uribuka ko umugabo ese wamenye ko umugabo adafunzwe arambwira ngo hashyize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere y'uko kwezi yarazi ko umugabo afunzwe urikumva ukibaza rero yarafungiye he yafunzwe nande nari mbonye urupapuro mu kandi kanya warudusomera urusomera abadukurikiye kugira ngo babashe kuba bamenya n'ibyaha akurikiranweho Yose reka tujye kubyo ashinjwa ibi ntago biri gusomeka neza ashinjwa guhoza ku nyeke uwo bashyingiranywe guhohotera uwacitse ku icumu rya jenoside gukoresha umutungo w'urugo ku buryo bw'uburiganya gukoresha mudasobwa gutangaza amakuru y'urukozasoni hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga biteganyijwe kandi bihanishwa ingingo za 147 128 150 z'itegeko nimero 68 2018 ryo ku wa 30/8/2018 mu gitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange impamvu yo kumuta muri yombi ibintu byaraje tubona bibaye nkaho bicecetse ku buryo ri bamwe banavugaga bati nyamara ari umugore watakaga ikibazo cyakabaye cyakurikiranywe noneho rero njye impamvu nabyishimiye nari nishimiye ko aba bantu batekerezaga ko ari umugore uri gutaka bakabaye barabyumvise nari nishimiye ko n'umugabo nawe gutaka kwe kumvishwa yego noneho nkavuga nti bashobora kwishyira muri kasho kugira ngo bagenze biriya byose yavuze kuko umuntu uvuga ngo yarashimuswe mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda byabayeho byakozwe nandi bikorwa ryari bikorwa mu buhe buryo kuko babifitiye uburyo babigenze sibyo bavuge batese kuko umuntu uvuga ko yarafunzwe hari ikigaragara cyemeza ko koko byigeze bivugwa ko afunzwe nirikumva ese ayo mezi yose yamaze atari mu rugo hegeze hagaragazwa ko adahari ese umugore we ko atanze ikirego nyuma y'uko umugabo abwiye abantu ko ibira byose barebe bamenye ati yegeza gitanga mbere umugabo atari yavuga ko bino byamukorewe ubundi nibamara bamara kubimenya nyine bagakurikirana nyine icyo kibazo cyabo bahereye mu mizi ese ubundi koko buriya ntiwasanga Azaria biravuga ngo yarashimuswe atari byo sinamubwiye wumva ko bino binazabyicuza nyine ndikuvuga ntago we yegeze yumva ko azabyicuza donc ni nka kwa kundi uba nyine wumva hari igihe ibintu bigukomeretse nubwo ahita ushaka solution y'ikintu uri bukore yumvaga solution yo kugira ngo atuze yumva abahotse we yego yambwiraga ati ndashaka ibinyamakuru nka 200 ngatoya birabirahagije we yambwiraga ko ashaka kujya ahantu henshi ariko mbwira ati testere ndamuzi tagira imbaraga nyinshi azi bino biganira azabibakuzaho sinshaka kujya ku binyamakuru byinshi ku byazabura uko abigenza ya ibihe byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira aho buri hose udukurikiye turagusuje by'umwihariko wahisemo gufungura kino kiganiro Imana iguhe umugisha kuri uyu munsi twasuye umunyamakuru wo kuri Baraka TV akaba n'umwe wakurikiranye inkuru ya Ikirezi Esther ndetse n'umugabo we Azarias. Muri ino minsi turi kwibaza ese Azarias abayeho gute, ese Ikirezi Esther imeze bite, ese bariyunze barabana? Ni ibibazo buri wese yahita yibaza, ariko niyo mpamvu
mpisemo kumuzana ahanga kuri Rugendo TV ndetse no kuri Baraka TV kugira ngo tuganire tumenye byinshi uko bimeze. Tugwaye ikaze. Kaze. Mwaka mushya. Eh, kuri twese. Se ko mbona umwaka urangira turi kumwe wajya gutangira simbone. Oya mba ndi bise ndi guhigira hanze. Ndugihigira hanze. Aha ntago wahigira honyine. Aya ubwo umuco warahindutse. Ya abantu baricaraga bagasangira n'isi mikuru bari gusebura ko amahoro. Tebura ubushuti ariko ubu yese asigaye yihengeye kukwe. Oya. Ariko akenshi babaga bari kumwe n'imiryango yabo. Akenshi babaga bari kumwe n'imiryango yabo. Wose se ari kumwe n'umuryango wawe. Na madamu. Umva mbese. Madamu se ko tarasezerana ngo turabana. Ubu twaravuganye kenshi cyane. Twaravuganye iminota myinshi. Eh. Oya. Twashoje. Ya mbere twatri muri Aveye. Yego, twatri muri Aveye. Nawe. Muri Aveye ni he? Ama nimba bavuga Aveye, nimba bavuga iki hano amateraniyo ya buca buca murimo. Bavuga Aveye bavuga mu iki? Na mudivadiste se. Oya, mbaza madini. No komita nziko araba divandiste bakunda gukoresha iryo jambo. Simbizi nanjye nuko numvise babivuga nuko nabyumvise ariko niho twaturi nyine twashoje umwaka turi mu rusengero twaturi gusenga muhita mufata ingamba ingamba nshyashya nkizivugo ko ntazo nakubwiye kubana karamata oya nibisanzwe ibyo ngibyo nibyo basezerana abantu ba n'ababeshyanya niko babwirana ariko ubitega igihe nyine ukareba ko nyagasani yazabigenza neza ibintu byose ngiye mbiha nyagasani mbishya mu boko ibintu byose biri mu gihe igihe buriya igihe ni gisobanura ibintu byinshi umuntu nakwiyoberanya uzamutega igihe igihe kizamukwereka kandi n'ibintu byacu byose urabizi niba uzaba umukire niba uzaba umukene byose biri mu gihe ni yani mu gihe gusa nanone hari ikintu ntemera kamana abantu bavuga igihe igihe umuntu ashaka kwanga gukora ngo igihe kizagera igihe cyawe ni iki ngiki urimo mbabarira oya none ashobora kuba ukeneye ariko ejo ukabukiza ejo utahagejeje se ejo hawe rero buriya haba hariho niho wapfa none ariko urumva nicyo gihe cyawe cyaba kigeze yani kubera turi abakristo nuko mba mvuze nk'umuntu ugiye kure ya gikristo kandi nabyo bera ari ngombwa kuko abakristo buriya hari ukuntu tumeze nk'abasazi turabakore tumeze nk'abasazi gute uzi ko ushobora kugenda n'urugero nkawe ushobora guhita wenda we n'ukuri umukire ndabihize ariko umukora ashobora gutegura ubukwe afite 50,000 soko se mvuze menshi yizeye ngo abandi arabatanga ahubwo arabatanga ubuhamya uko bakoze uko afite 1,000 ari umuntu type nabonye kuri YouTube ari kuvuga ngo nkanguza kuri YouTube uvuga ngo nakoze ngo ubukwe mfite igikire cy'ijana ugashima Imana ngo urangiza mpita ngo ushyira gereza ngo uri kugomora abandi ahita amukubita ping ariko kubera nyine gikristo igomba kuba ariko abantu batuzaniye ijambo ry'Imana muri Afurika badushyizemo baje bafite icyo bashaka ariko batugira injiji buriya batuzaniye ibintu bo badakora kutubwira ngo Imana izakora botse ko bataretse ngo Imana ikore bagahitamo kuza kwiba hano muri Afurika bibisha n'ibyo jambo ryayo kuba nyine batuzaniye ibintu bitubeshya batugira injiji ku buryo ubwo bujiji nibyo tukiyoboka imiyobokere yacu irimo ubujiji kumenya Imana byo nta kibazo ahubwo ibyo twayimenye biherekeje kuvuga ngo umuntu akaba yafata amasengesho y'icyumweru ari gusengera ubukire aho kujya gukora ukajya gusengera ubukire gusenga ndabyemera birafasha ariko nanone hari ubwo aho kugira ngo bibe ngo ngiye mu ishyamba gusenga nzakire ushobora kugenda ukicara nk'ahantu ugasenga wamara gusenga ukabwira Imana ati ha imugisha imirimo y'amaboko yanjye sibyo reka mbwire uno mwana umva yobora uno muntu aze hano mukoresha ikiganiro sibyo ngo washinge bari bato eh bitanda cyumwe nibandi bimusanze se nandi bimusanze bashinge bari bato kama ukundi inkuru rwose umva yobora uwo muntu nawe kamana umwihore oya ndabazi niba ari bari okay sawa nawundi ugasanga nyine ugasanga ibintu umuntu akora ukabona nyine hari ibintu bidasobanutse nyine mu byo badutoje byose n'Imana nibyo ndabyemera ariko na Bibiliya nimuzajya muyisoma neza Imana iha umugisha ibyo uri gukora ntabwo iha umugisha ibyo wagiye gusengera imirimo y'amaboko yacu n'Imana iha umugisha ntabwo iha umugisha ibyo wagiye gusengera uzabona iha umugisha ibyo uri gukora
wenda ushobora kuri kubikora ikabona ntawe bizakugeza ikakwimurira mu bindi ariko watangiye rimwe nuko ngiye ushobora kuba mbyemera wowe tutabyemera kimwe yihangane ntantere buye yes birumvikana Albert nk'umwe mu banyamakuru bakurikiranye ikibazo cya Ikirezi Esther ndetse na Zarias bigeze mu byukuri se navuga ngo naragikurikiranye narakimbise nk'uko abandi bashumba ntabwo nigeze ngikurikirana kuko aho ngo naba niyise urwego runaka kandi nta rwego nkorera umunyamakuru wa Baraka TV naragikure naracyumvise nk'uko abandi bacyumva nk'uko nawe yaje azari yakaguye ikiganiro nanjye nuko yakimpaye nk'uko yari kugiha n'abandi nuko nk'uko nabonye iriya nkuru gusa aho bigeze ejo bundi mushiki wa Azariya yarampamagaye ambwira ko Libu yafunze Azariya yamukuye mu rugo ngo mu masaha 10 gutyo ngira ngo nabonye nitangaza mu kandi kanya byasohotse rya Libu bisohotse nyine birivuga amasaha bamufatiye n'ibyaregwa ibintu nk'ibyo ariko nyine Azariya magenga yanga ari mu maboko ataraye kubera nyine ibyo bamushinja cyangwa se ibyo yaba yarakoze akurikiranyweho ntabwo turamenya nimba ibyo cyangwa atari byo yego njyewe ku cyanjye giti hari umuntu wakibaza muri njye nishimiye ko afatwa ntabwo nabyishimiye mu rwego rw'uko wenda aragumamo ariko ibintu byabo wumvaga harimo amacenga yaba umugabo afite amacenga yaba umugore afite amacenga ibintu nk'ibyo nge nishimiye ko bamujyana kugira ngo bakurikirane biriya bintu uko bimeze bamenye gahunda ya biriya bintu uko imeze kugira ngo babimenye kuko nimba Zari yavuga ngo yarafunzwe umugore wa Zari yavuga ngo umugabo yarafunzwe umugabo akavuga ngo sinafunzwe ibyo ubwabyo ni ikibazo kuko uribuka mu kiganiro nakoze nahamagaye umugore avuga ati se uribuka ko umugabo ese wamenye ko umugabo adafunzwe arambwira ngo hashize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere y'uko kwezi yarazi ko umugabo afunzwe urikumva ukibaza rero yarafungiye he yafunzwe nande kuko ahantu hose twebwe haba nago kuri Libu cyangwa kuri station cyangwa kuri muri gereza ntagari nka hano mu rugo wansuye yego hano mu rugo waje wabonye ko winjiye urananyakira ntago nako ati namaze yo kunywa eh namaze ntago bora babakiriye umuntu nago ibyo mfite nago abisekera nago mbise umuntu uvuga ngo nyemera ko nkenye ndacyakene ariko ndi mu nzira yo kwikura mu bukene ese cameraman yakubwira ko ukeneye gute yimwirukana cameraman oya none se abafite impamvu nimba hari abandi bakameraman azibahembwe 200 uramuha sengane n'urugero ubwo si nkenye ndacyo muzazamukana tuzazamukana barugeze aho ngaho uvuga ngo aho umwe yavuga ngo yavugaga ko afunzwe undi nawe ati kuva mu mateka njye sindafungwa undi nawe akavuga ngo narashimuswe rekumva undi nawe akavuga uti umugabo yashatse kunyicisha kundogesha ibintu byabo birimo akavuyo nyine Libu igomba kubikurikirana usarura urupapuro Libu ntago tuyigisha kuko akazi ni byayizabikurikirana nari mbonye urupapuro mu kandi kanya warudusomera urusomera abadukurikiye kugira ngo babashe kuba bamenya n'ibyaha akurikiranweho byose narubonye mu kandi kanya kabisa ariko ntago rugaragara neza barihangana ushobora kumubona ni gusoma nabi bakagira ngo nta kinyarwanda nzi ntago nyizi ariko gusoma ntibyananira wenda kwandika nshobora kwandika ibitajyanye cyangwa ibitumvikana neza bitewe n'ubusizi bukeya niko gusomaho ndumva nta kibazo yego mwaka wa 2023 itariki ya 6 ukwezi kwa Mutarama twebwe ngabo nziza fidèle umugenzacyaha ufite ububasha bwo kugenza ibyaha Nyamirambo se akaronata kaberamye bi dushingiye ku ngingo ya 9 n'ya 10 z'itegeko nimero 12 akaronata kaberamye 2017 ryo kuwa 7/7 kazukwa 4/2017 rishingire rishyiraho urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha dushingiye kandi ku ngingo ya 63 y'itegeko nimero 0/2017 ryo kuwa 19/9/2019 itegeko
arimo bitagaragara bitewe nuko bafotoye rero no rupapuro imiburanishirize y'imanza zishinja byaha maze kubona ko icyaha akurikiranyweho gihanishwa nibura igifungo cy'imyaka ibiri no kuzamuka hari impamvu zigaragara za izituma hakekwa ko wakoze icyaha yatoroka ubutabera sibyo mwirondoro we utazwi neza cyangwa ushidikanywaho maze kubona ko hariho impamvu zikomeye zo kumukekaho icyaha turi ku turi tukiri kuri Nyamirambo S akarango kabaranyebye ukekwaho akarere ka Nyarugenge umva ntago bigaragara neza abafoto ntago bisomeka ntago bisomeka cyane azari yakwa reka tujye kubyo ashinjwa ibi ntago biri gusomeka neza ashinjwa guhoza ku nyeke uwo bashyingiranywe guhohotera uwacitse ku icumu rya jenoside gukoresha umutungo w'urugo ku buryo bw'uburiganya gukoresha gukoresha mudasobwa gutangaza amakuru y'urukoza soni hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga biteganyijwe kandi bihanishwa ingingo za 147-28-50 z'itegeko nimero 68 2018 ryo ku wa 30/8/2018 mu gitabo giteganya ibyaha n'ibihano muri rusange 35-38 z'itegeko nimero numva twanyaza ngaho kuko iyo twashakaga no kumenya ibyo aregwa n'ibyo akurikiranyweho numva bihagije araregwa akurikiranyweho arega guhoza umugabo umugore we ku nkeke no guhoza warokotse jenoside yakorewe abatutsi muri Mata mu kimwe cya 2004 ku nkeke nanone cyangwa se guhari uko yabikoze te n'ikirego bakiriye no gukoresha umutungo w'urugo nabi ya no gusesagura umutungo w'urugo no guharabika umuntu hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga ubwo ndakeka ko ari gutya yaje tukamwakira ndumva ari ibyo ngibyo no kuvuga ngo waganiriye na mushiki we akubwira gute mushiki we yampaye no letre nta kindi yambwiye nta kindi ndamuganiriza usanze nshoje ikiganiro ntawaganira nawe arubwa yimpaye bakuvuga ngo nk'ubu urabona hari aho wavuze ngo kuba ribu yamuteye muri yombi byagushimishije nawe undi yahita atekereza ko ushyigikiye ko azari yasafungwa oya ntabwo ushyigikiye ko afungwa impamvu yo kumuta muri yombi ibintu byaraje tubona bibaye nk'aho bicecetse ku buryo bamwe banavugaga bati nyamara ari umugore watakaga ikibazo cyakabaye cyakurikiranywe noneho rero njye impamvu nabyishimiye nari nishimiye ko aba bantu batekerezaga ko ari umugore uri gutaka bakabaye barabyumvise nishimiye ko n'umugabo nawe gutaka kwe kumvishwa yego noneho nkavuga nti bashobora kwishyira muri kasho kugira ngo bagenze biriya byose yavuze kuko umuntu uvuga ngo yarashimuswe mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda byabayeho byakozwe nandi bikorwa ryari bikorwa mu buhe buryo kuko babifitiye uburyo babigenze sibyo bavuge batese kuko umuntu uvuga ko yarafunzwe hari kigaragara cyemeza ko koko byigeze bivugwa ko afunzwe nikumva ese ayo mezi yose yamaze atari mu rugo hegeze hagaragazwa ko adahari bigaragazwa nande bikorwa mu buhe buryo ese umugore we ko atanze ikirego nyuma y'uko umugabo abwiye abantu ko ibira byose bari bibamenye ati yegeze agitanga mbere umugabo atari yavuga ko bino byamukorewe ubundi niba bamara kubimenya nyine bagakurikirana nyine icyo kibazo cyabo bahereye mu mizi ese ubundi koko buriya ntiwasanga azari yabiravuga ngo yarashimuswe atari byo kandi nanjye nibyo ndi kuvuga nyine ni kuvuga nti bareba bakavuga bati mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umutekano hari kuko birashoboka nabyo kubera yuko nose neza yatwumva abantu bapfuye bishwe n'abagezi ba nabi sibyo bumva bibaho cyane tubwo tumenye tuti Azariya yarashimuswe abantu bamushimuse ku buryo bava i Kigali bakagera Kayonza
nta urabafata bafite izi mbaraga batumwe nande bakoreshwa nande bagamije iki nicyo ngicyo bari nyine bari bakavuga bati no muntu tugenze ibingibi nibyo umugore araza kutubwira nyuma nabyo tuzabigenza ariko tukabanje kumenya imva n'imvano yo kugira ngo umugabo ave mu rugo no kuba tutarakiri kirego mbere yuko umugabo atangaza bino bintu ndabanze bamenye mbere yuko umugabo atangaza bino bintu ibyo yavuze byabaye mbere nabyo babigenzure barebe nanone ukavuga uti ntago wabarenganya kuko wenda bashobora kuba bumvise wagiye kurega azari yashobora kuba atari yajya mu rwego na rumwe kuvuga ibyamubayeho bagakurikiza wenda wagiye kurega nimba Esther wareze simbizi nimba rundi watanze ikirego simbizi ariko uko byagenda kose kuko bavuze ngo guhoza umugore ku nyakibwo n'umugore watanze ikirego uko byagenda kose nuko mbitekereza kandi maybe nako biri ndumva rero icyakorwa no kureba bakavuga bati Azaria akavuga ko yashimuswe nande bikorwa mu buhe buryo bikorwa nabahe bantu bagakurikiranwa nese ubundi yo kurikiranya hari abantu nabonye niba ari wowe bahamagaye ku bitaro Azaria yararwariyeho nibyo njye ku bitaro ntago ndabahamagara naye ntabahamagaye ubwo nashaka kujyayo na pana kubahamagara nashaka kujya umbaze nimba koko Azaria yarageza harwarira ariko naje kubitekereza nsanga ntago biri mu burenganzira ntago biri mu byo nshinzwe kuko ngiye cyo nari nshinzwe ari ugukora iyo nkuru and then abazakurikirana bakamenya iyo makuru nimba yarabambo nange suko ntabikora ariko nasanze bitari mu bindi aba cyane impamvu ntegeze njyayo yego nkawo wari waramenyanye na Azaria ndetse na Kirezi Esther bataratangira kuza muri social media bigaragara nyine ko babanye neza kuri ubu ngubu bakaba ubona bageze aho bagiye mu nkiko bagiye gutangira kuburana nyine batabanye neza nkabira bintu ubifata gute mbona hagari igitangaza ntaga ari abambere si n'abanyuma ntago bya mbere igitangaza ahubwo nge uko batana ko kujya mu nkiko no gutandukana si ikibazo ahubwo nge ndareba uko batandukanye niko gutari kwiza naho kujya mu nkiko mu gihe ingo zicyubaka mu Rwanda tuzabona abajya mu nkiko mu gihe ingo zicyubaka mu Rwanda tuzabona nibidakemuka tuzabona abagabo bazica abagore babo n'abagore bazica abagabo babo ariko bihera nyine muri ya makimbirane kuko nimba ugize amakimbirane n'umugabo cyangwa n'umugore ntihagire umuntu bibwira kumva nyine harimo abantu bagifite ya mico ya kera onyine ukumva ngo kera ngo harukuntu umugore yakubitwaga bigahera aho ngaho kuvuga niko zubaka ngo niko zubaka niko zubaka gutese umuntu ari kurya imigeri ari kurya jido ugasanga nk'umuntu ari kugubamya ku buryo umuntu uburyo umugabo yamukubise atwite indikavamo akavirirana uwo mwana akavamo ejo akamutera indi nda nabwo bikagenda bityo ugasanga mu bana bane yatwise umugabo yiciyemo babiri bakaba bakibana ubana n'umuntu uri w'umwicanyi gute ubundi ubwo namwita umwicanyi uri kuguhekura nawe yihekura ntago njewe ntago ndi kuvuga ngo wenda niba habaye ikibazo utake cyangwa ubyitwarire nabi ariko hari ibintu babirenze ukwemera nta bintu birenze ukwemera gukwemera donc hari ibintu nyine babirenze ukwemera ku buryo kubyicarana uretse no gukosa ubwawe ugukosereza n'abanyagihugu kuko ejo n'ejo bundi nitwumva ngo umugabo yakwishe cyangwa umugore yakwishe buriya hari ibyasha byinshi bijya ku gihugu byonyine ubwabyo buriya hari umuntu wahize umbwira ngo yagiye muri Fransa muri 1995 avuze ko ari umunyarwanda ngo abantu barirukanse urikumva kubera nyine genocide yakorewe abatutsi yari ikirangira urikumva ubwabyo guhora hasohoka amatangazo cyangwa havugwa ko umugabo yishe umugore mu gihugu cy'u Rwanda mu kwezi bihaka hakaba bikora nka batanu gutyo gutyo nibyo ubwabyo nyine ni ibigaragaza ko abo bantu bafite ikibazo bafite ikibazo ni cyiza ari uko bajye batandukana se koko hari umuntu utayibona cyo koko ikiza none aho kugira ngo wambure ubuzima umuntu wamureka buri Azaria nibyo namubwiye akiza bwa mbere nge tuje kuganira nabwiye Azaria ntago igisebo kiri kusigura urugo wapi igisebo ntago kiri uko umugore wawe akora ibyo ngibyo akora uvuga ngo arasambana icyo ntago ari igisebo rwose icyo ntago ari igisebo kizaba ari uko wamwishe igisebo kizamuha ari uko yakwishe naho ibyo ngibyo bikubikora umva
tukiri kubaka ingo mu Rwanda uzahura ubona abagabo bacya inyuma abagore babo ubone n'abagore bacya inyuma abagore abagabo babo ubwo rero umugore wawe ntazabikore ngo mvene igitangaza ubwo nugira umugisha ntabikore ubwo mbona kutakuca inyuma ubwo aricyo gitangaza kuki ntago yigeze ugira inama azari yakureka biriya byo kuza muri media ngo bivemo bo donc niba arakurikiye story ugakurikira numusore wampamagaye ambira ko yabonanye na Azaria deje ubu numugaba byaye kabiri yego nakubwiye ko mu kwa kabiri ari Azaria yifuje kuvuga biriya bintu Azaria naramuhamagaye ndamubwira ni social media ntago yubaka irasenye yego ambwiye ibintu ashaka kuvuga ndavuga ati tekereza ko nyuma y'ibi bintu ufite urubyaro tekereza ko umugore mwashakanye ari abana mwabyaranye sibyo tekereza ko ufite umuryango ndavuga ati koko birashoboka ko yava mu buzima bwawe ariko se kukiri mutoya ndi mugore uzazi wawe abona warakoze biri uzamukura he uzihangana ukunga nuko ngukurende uva mu mwisi uva mwisi nta wundi mugore ndavuga ati nimba rero ubiteganya kuko nago nta muntu njya mbona ubuzima bwanjye ntukabushingire ku muntu kuburyo wumva ko wenda mutandukanye ari igikuba gicitse icyo ngicyo rero nicyo gisenye ngo mu gihe wabona urukundanwa n'umuntu mureke tube nk'abazungu sibyo mu gihe wabonye urukundanwa n'umuntu nta mpamvu yo kugumeza umwizirikaho umwizi donc nyine nimba hari ikintu kitari kugenda neza hagati ya uramwegera ukamuganiriza twakabitwaye dutya ugashaka nawe bajyana amaburugo bakabagira inama mu gihe byanze nta mpamvu mbona yuko byakabaye ntandaro yuko umwe yicundi none se njye ndi kubikubwira nk'umusore ntabwo ndi umuntu ubaka menye ngo ibibera mu ngo iyo uganiriye n'umuntu akwangisha urugo burundu ariko nakubwira ngo ibiri mu ngo ntabwo wabishobora kandi ntabwo wabura icyo upfa n'umuntu ndabyemera nyine ntazibona zizakomera amahembe nk'uko umunyarwanda yabivuze ariko nyine y'amahembe yatangiye kwinjira cyane mu yandi kuyakomana bikarenga bikagera ubwo mu yasesekanamo biba byabaye ikibazo kabisa ugomba guca inzira gutya n'undagakinzira yego none ikireze Esta n'umugabo begeze bicara baragana basi ibibazo bafite birananirana mbo aho ngaho sina nabankubeshye kubera ko nubwo naganiriye n'umugabo nkaganira n'umugore ntabwo nigeze mbicaza ngo baganire gutyo naganiraga n'umwe ku giti cye ntabwo nzi niba barageze baganira ku giti cyabo ariko uko byagenda kose buriya byabayeho uko byagenda kose kuvuga ngo umuntu w'umugabo akaza kuri media akavuga ngo yafataga umugore we ari gusambana kuri telefone agatinyuka akabivuga kuri we iyo mwaganiraga wenda nyuma ya kamera cyangwa wenda nyuma y'uko bira byose yabivuze ntabwo yigeze yicuza nge nahoraga mbimubaza nahoraga mbimubaza rase uwe ntabwo namumajije wumva ati bino sinamubwiye wumva ko bino bintu azabyicuza nyine ndi kuvuga ntabwo we yigeze yumva ko azabyicuza donc ni nka kwa kundi uba nyine wumva hari igihe ibintu bigukomeretse nubwo ahita ushaka solusiyo y'ikintu uri bukore yumvaga solusiyo yo kugira ngo atuze yumva abohotse we yego yambwiraga ati ndashaka ibinyamakuru nka 200 ngatoya bira birahagije we yambwiraga ko ashaka kujya ahantu henshi ariko imbwira ati testeri ndamuzi tagira imbaraga nyinshi azi bino biganiro azabibakuzaho sinshaka kujya ku binyamakuru byinshi ku byo azabura uko abigenza ndabwira ati ntabwo azabidukuzaho twebwe n'uburenganzira bwacu gukora inkuru n'uburenganzira bwacu kuzisiba sibyo rero icyo cyatuma tuzikuraho nuko tukaba twamenye ko batangaje ibihuha kandi nabwo namubwira nti nubwo bya wabatangaje yakora ivuguruzo ibyo yatangaje ndamubwira ati nubwo wabakoze ibihuha ntabwo iyi nayikuraho nta namubwira never ntacyaba ngo nyikureho kuko wabitangaje kuko nibyo nari ndi kubwira abantu baba bari kumubwira bati nyine bari kumubwira ngo nakoze amakosa ubwo nawe bavuga ko wakoze amakosa nawe baramukoresha bavuga ko ari amakosa wakoze ngo gukoresha Azaria ikiganiro kwabiriya nonge narababwiye nti ikosa nakoze nemera nuko namukoresheje ikiganiro wenda nari ku wa kabiri nuko namukoresheje ikiganiro mbazi nibyo kosa nakoze nuko namukoresheje ikiganiro mbazi ariko abavugaga ko nyine nakoze amakosa nuko bashingiraga ko twari inshuti ndabwira ati iryo kosa nibyo byonyine nakoze kandi nabwo
Nagari kosa. Nagari kosa. Nagari kosa. Naho nyine bavugaga ko nakoze amakosa yo kuba nakoze ya nkuru bla bla bla. Ni wowe umenyereye YouTube ndakeke ya nkuru atari yo ya danje ari wumvishe. Oya hari n'izindi zagiye zikorwa zirutaziri. Hari n'izindi zakozwe zirutaziri. Gero mbona harabayemo ko wena nawe ikoze tuziranye. Sibyo? Nicyo cyaba cyarabaye ikibazo. Ubyo byicuza? Njye gukora nakoze inkuru. Ya, abanye ntabije. Naramutse yagize ikibazo nka kiriya cya Zaria. Nihe nama mugira? Namugira inama yo kutabivuga, yakemeza kubivuga akabivugira bwa mbere kuri Baraka. Ariko niyemeza kubivuga n'ubundi uzaza ubivugire kuri Baraka bwa mbere. Gutyo mubivugira kuri Baraka bwa mbere. Nse kandi nakanda njye baraje kugisha inama bwa mbere. Gweraje wawe bwa mbere nabwira bivugire iwawe. Niko. Hari nk'abantu muri no misi bafitanye ibibazo mu ngo bitandukanye ni ihe inama bagira. Mbo biragoye kugira umuntu inama rero ntarubaka ngende umusore. Ariko buriya muri rusange nago nkeka ko wagirana ikibazo n'umuntu aruko mwubakanye gusa natwe uri umusore ugirana ibibazo n'abasore bagenzi bawe cyangwa na fiance yawe mujya mugirana ibibazo utangiye ibyo ngibyo kandi fiance wanjye tujya tujyana ibibazo subije sibyo uri umusore ujyana ibibazo n'abasore bagenzi bawe uri umukobwa ujyana ibibazo n'abandi bakobwa bagenzi bawe rero triko cyangwa se ukubikemura n'ubundi no mu rugo ujye wicara njye nk'iyo twagiranye ikibazo nkabona bishoboka ariko nta muntu tugirana ikibazo avugana n'umuntu ku ikibazo twajyanye ikintu kimeze reka mwegezeyo mu buzima bwanjye no mu rugo rero wagakwiye kubigenza gutyo nibona umuntu azaguteza ibibazo cyangwa buzamuteza ibibazo wagakwiye kuva mu buzima bwe ukegera ku ruhande nkanjye njye yo mbona tudashobokana mu nshuti ngukuramo akugendera kure sibyo nuko nguko nkoze iyo nagira inama ibibazo biri mu ngo umuntu ufitanye ikibazo na mugenzi we mugiye kugikemura byanze hagati yanyu siyo kubana no kubeshya buriya kuvuga ngo inshuti ngo zangire inama ngo pasiteri ngo yambwiye ibi urugo ntabwo rwubakwa n'abantu bo ku ruhande mwebwe babiri buriya iyo umwana we kubaka urugo niko mbitekereza bigasohoka bikajya hanze ahubwo buriya mba mwabishenye nimba tuvuge n'urugero ndi umugabo mfite umugore uwo mugore wakaza akakugisha inama tarubeli naramubuze ati amaze ukwezi ataba mu rugo urukumva biguha uburenganzira bwo kundongorera umugore kuko umaze kumenya ikibazo afite urukumva biguhaye uburenganzira donc bigufu biriya bintu tubwira abantu hanze iyo ubibwiye umuntu utari umwizerwa urugo rurasenyuka aho kugira ngo rwubakike hari umuntu wumva ko urugo rwagize amakimbirane akabishingiraho asenya urugo sibyo aho kugira ngo rwubake ni icyo ngicyo nakubwira mujye mwicara aha hagati yanyu mwembi mucoce ibibazo n'ibinanirana wenda niba afite abavandimwe uzi bumva ibintu bibabwire cyangwa se ubibwire n'ababyeyi be nimba bahari ubundi ibibazo bikemuke naho kuvuga ngo nabagirihe inama cyane nama nabagira hagati aho ibyo navuze aho ngaho ndumva bihagije ibyo yavuze byose gupfishije ubusa oya ntago nawe mpfishije ubusa ntago nabyita inama kuko njye narashaka kubibwira abantu nanjye bikazananira kireze este yarakubwiye ngo wamufashije kubaka ubwami bw'Imana none ni wowe usenye ubwami bw'Imana yubatse rira jambo buriya nicyo yarashatse kukubwira kako nyine kumbwira kuriya ari nk'uko Nazaria nuko yava ngo mfashije kuvuga agahinda kanjye mfasha no gufungwa aho ngaho yaba ndenganyije kubera ko yaje abivuga abishaka urikumva esiteri nawe yaje abwiriza abishaka urikumva ibibazo byabaye mu rugo rwabo rero ntabwo nabigizemo uruhare ku buryo yavuga ngo namufashije gusenya urugo ahubwo uko yitwaye hagati ye n'umugabo we nibyo byatumye nyine iryo vugabutumwa sibyo ko njye nta nubwo nkeka ko ivugabutumwa ryasenywa nabiriya guhe n'igihe biriya biza umuntu agakomera akavuga ijambo ry'imana ntabwo nkeka ko biriya byasenya kuvuga ijambo ry'imana ntabwo mbikeka ni ese niba yaramusebeje kuba yajya imbere ya public
nyinshi urumva avuga ijambo ry'Imana harimo babonye biriya bavuga ngo asambana kuri telefone urumva bitamutera complex gusa Sawuli ko yishaba kanabatoteza nago yabwije abantu bakumva nago gyo soma inzandiko Paul yandikiye abantu 12 nazo gyo soma birumvikana ariko abantu bose ntago banganya imbaraga tugomba kuzinganya kuko udusubiza Arbe turagushimiye cyane okay murakoze Imana y'umugisha ya nshuti bakunze urugendo TV ndetse na Baraka TV turabashimiye mu makuru iki kiganiro tugikoze tumaze kumenya ko Azaria yatawe muri yombi afungiwe rweza amenyo ubwo ni hari Nyamirambo aho yatawe muri yombi na Ribu bakurikiranye bamukurikiranye ibyaha bitandukanye twabasomeye kugira ngo tubahereze update no mpamvu dukoze iyi nkuru ngendi kamana Eribia indi kamera ndi kumwe na Claude ciao ciao